muraho neza nyuma yuko dukoze reactivation kuri BRY Max reka noneho turebe ko y'amafaranga yacu bayatwaye nkuko mubizi rero abantu benshi bari bafite ubwoba yuko amafaranga yabo bayashyizeho bayatwara ariko reka nze turebe ko ari ukuri hanyuma mbereke nuko twagurisha BRY ya token twaguze mu minsi yashize kuko ngiye narayinkoze reactivation karabo turebe ko biruza kugenda turaza dukore login ubu tumaje gufungura application tukadukore login turayikoze hano dushaje twahera no dukora sign in ntacyo bitwaye hanyuma tukamanuka no kuri asset kugira ngo murahabona hano iyo ukoze kuri asset nyine itaza hahandi ushobora kurebera ama USDT yawe urabona komisiyo mfiteho rimwe urabona USDT ntabwo bayatwaye babandi rero bari bafite ubwoba yuko bayatwara tayari ko amafaranga ari aracyariho rwose sorry gata hari komisiyo ziriho hari balance iriho rwose urabona ko nta kibazo gihari pe iyo ni komisiyo hanyuma aha ni USDT nyine yayandi umuntu ashobora no kuba yabikura urabona yuko rwose ariho nta kibazo gihari amafaranga ariho urabona ko ushaka no kubikura rwose tayari wabikura nako nemere ko nabikura 79 rwose nabikura ariko reka turebe kuri biriya byo kugurisha BRY iriya token twaguze BRY mfiteho izi ngizi noneho available nagurisha urahita uzibona hano izi ni ziri available hanyuma balance yazo iyi ngiyi niyo ibiri fixed ku buryo ntacyo wayikoraho noneho iyo hagati niyo twagurisha tuyigurishe noneho turebe urabona ko ni 0.35 ni nk'idolari rimwe reka mbereke nyine uko twayigurisha kuko abantu benshi kugira ngo bagize impungenge z'uko umuntu atayigurisha turaza hano kuri koti nk'uko bisanzwe dukurikizeho hano kuri BRY ni iya kabiri uhereye hasi twebwe icyo turi buze gukora turakora nk'uko twari dusanzwe dukora ku yandi matoken nkuko twari dusanzwe dukora andi matoken tuze dukande hano kuri BRY hanyuma nitumara gukora kuri BRY duhite dukora sell twakanda hano kuri BRY irodinga nyine bisanzwe kuri background
yacu turahita tubona hano market buy na sell, bivuze yuko twebwe turakora kuri sell. Kuri sell niho turi buze gukora. Turaza dukore hano kuri sell kugira ngo tugurishe izi BRY zacu. Nubwo yose itari yarangiza kurodinga, ariko dukande kuri sell, biraza kuba biraza nako. Yes, available is available 0.30 0.35 nizo tugiye kugurisha. Izi ngizi ziri available, turaza tuzandikemo hano. Nitumara kuzandika duhite tuza dukore hano kuri sell, ariko unashatse wakwimura kano kadomo ukakazana ukageza hari inyuma, hahita hajyamo 0.3, indi mibare ibiri ya nyuma ukayandikisha n'intoki nta kibazo. Cyangwa se ukaza ukiyandikiramo hano 0.35. Ibyakorohera nibyo wakora. Twari twiyandikiramo n'intoki. Zeru n'ibice 0.35. Noneho duhite dukanda hano kuri sell, bivuze yuko turaba tugize dute tuzigurishije. Bari kugenda batangaho duke duke, ariko iriya nimara kugera kuri 20 urabona operation by success ndi hano hejuru, sindi nawe uri kubibona. Bari kugenda batangaho duke duke. Iyi ngiyi nimara kugera kuri 20 bazatangira baduheho 5 zisanga ayo uzaba ufite nyine 5, urumva zaba zibyaye 100. hanyuma ugende uzigurisha, hanyuma washaka kubikura ukabikura. Murakoze rero, ngayo nguko ubona ko nta kibazo gihari. Amafaranga aracyariho, ntabwo bayatwaye muri BRY. Noneho igisigaye ari uwafata risike uwo ari we wese yayifata ku giti cye. Nta muntu dushishikariza kuba yafata risike, ariko nyine buri wese aba azi uruhande yaganaho. Iyo burya buri wese yafashe risike ku ruhande rwe, nibyo biba byiza, nta muntu ubihatiye undi. Na rero iyi token yacu nimara kugera kuri 20 rwose irabura hagati ya 3 cyangwa 2 n'ibice. Nigera kuri 20 rero yewe hazashya. Kandi mwibuke ko abantu rwose bari muri VIP ya 3 bakaba baraguze iriya KTP, amatariki yo kwigurisha ari kwegera. Abakora reactivation muyikore. Ngiye nimugoroba nafashe risike ndayikora, nari mfite ubwoba yuko bitari buze gukunda, ariko murabona amahirwe byakunze. Trading ya nimugoroba nayikoze, za zindi ebyiri nyine nayizikoze zose. None urabona ko nkoze sign in mu gitondo, birakunze, nta kibazo kibayeho. BRY ndazigurishije, birakunze. Ubwasigaye nahanyu gutekereza niba byakunda ko namwe mwafata risike. Murakoze rero.